Yes, turongeye turabasuhuje inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza nk'uko duhora tubibifuriza. Komeza rero kandi subscribe cyangwa se s'abonner, ukore ku kazogera, ukore share, tujye tubana umunsi ku wundi gatanu kuri gatanu kuri channel yacu ya Nzuri Market. Ariko tukibutsa ko iyi ari Nzuri Business Group Limited, kampani ibagezaho imitungo itimukanwa igurishwa, ikodeshwa, ari nako kandi tubamanagingira imitungo yanyu tukabafasha kuyibyaza umusaruro. Si ibyo gusa rero, kubera yuko turabubakira, tukabubakira amazu meza cyane ari ku rwego nk'urw'iyi ngiyi n'arenzeho ndetse n'ari munsi yayo. Wowe twegere cyangwa se tuvugane tukubakira inzu nziza cyane. Waba ufite ikibanza cyangwa utagifite, byose biva mu kuganira. Iyi nzu rero muri kubona ku masikirini yanyu ifite ibyumba bine, oh sorry, ifite ibyumba bitanu binini byo kuryamamo, ikagira douche na toilette eshanu, ikagira salon ebyiri, ikagira salle à manger, ikagira cuisine ndetse na stock. Si ibyo gusa, kubera yuko ifite na annexe, ariko kandi ikagira parking ihagije ndetse na jardin. Iyi nzu rero ikaba ari inzu nziza nk'uko mubireba, yubatse mu buryo bugezweho, yubakishije ibikoresho bigezweho byiza kandi biramba. Ikindi kandi nakubwira ni uko iyi nzu iri hano mu mujyi wa Kigali rwagati, mu karere ka Kicukiro, ahazwi nko mu Kagarama. Ikaba kandi ari inzu iri muri karitsiye nshyashya, karitsiye igezweho irimo amazu meza, hamwe tuvuga ngo uba ufite abaturanyi beza. Iyi nzu ikaba iri kuri kaburimbo. Ikindi nakubwira ni uko iyi nzu yubakishije nyine ibikoresho bigezweho bijyanye n'igihe, nk'uko muri kubona inzugi zayo, ama gypsum arimo, mbese ifite finishing nziza cyane. Iyi nzu rero irimo iragurishwa, iyi nzu turi kuyigurisha, akaba ari inzu nyine nk'uko nabibabwiye ifite ibyumba bitanu binini, douche na toilette eshanu, salon ebyiri, salle à manger imwe birumvikana ijyanye na salon ifitemo cuisine, uruhande ruriho cuisine ubwo ni hasi, hanyuma ikagira na annexe na parking na jardin kandi bihagije, kubera ko iyi nzu iri mu kibanza kinini kirengeje mesure zateganyijwe. Iyi nzu rero turi kuyigurisha kandi turayigurisha amafaranga make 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 ugereranyije n'aho ibintu bigeze. Mwese murabizi, ibintu byose byarahenze, ibibanza byarahenze bikabije, ibikoresho by'ubwubatsi byo reka sinakubwira, byo ni ibindi bindi. Iyi nzu rero irimo iragurishwa, iri Kicukiro Kagarama kuri kaburimbo. Iyi nzu irimo iragurishwa kandi ikagurishwa amafaranga atari menshi. Ntabicishije amatsiko rero, ndagira mbabwire ko iyi nzu iri kugurishwa miliyoni 320 z'amafaranga y'u Rwanda, ariko ziganirwaho. Miliyoni 320 ziri negotiable, ugatura muri etaje y'inzozi zawe ifite ubuso bunini kandi iri muri karitsiye wishimira, karitsiye yo kurereramo, karitsiye yo gutura, karitsiye iri hafi y'ibikorwa remezo byose byose. Nta handi, ni Kicukiro mu Kagarama kuri miliyoni 320. Inzu ifite finishing imeze itya urabasha kuyegukana. Duhamagara rero kuri nimero zacu, nimero zacu. Mbibutsa kandi ko iyi nzu ifite rooftop, rooftop murayibona, cyangwa se nabyita ibaraza se, rooftop hejuru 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 y'inzu, ushobora kuhakoreshereza ibirori, ama anniversaire n'ibindi n'ibindi, cyangwa ukahakirira abashyitsi. Duhamagara kuri nimero zacu mumaze kumenyera muri benshi, arizo 0788486797, cyangwa se 0781330123. Si ibyo gusa rero, kubera ko ushobora no kudusanga ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu: Instagram, Facebook page, X, TikTok, WhatsApp channel, hose hose twitwa Nzuri Market. Komeza rero kandi subscribe, komeza kandi subscribe, tujye tubana umunsi ku wundi gatanu kuri gatanu. Ariko kandi mbibutse yuko ushobora no gusura website yacu, ari yo www.nzuri.rw cyangwa se .rw. Kuri iyi website ushobora kujyayo ukahagurishiriza umutungo wawe, cyangwa se ukawuhagura. Iyi nzu ugiye kuri website yacu wayisura ndetse ukanabona nimero za nyirayo mukivuganira, utiriwe uca kuri YouTube ukampamagara ngo njye kuyikwerekana iki, kubera ko ni mbizamo muri ubwo buryo bizaguhenda. Ni karibu cyane rero, ni karibu cyane iwacu, umukiriya ni umwami. Tubahe ikaze. Ciao ciao.